Asyawe arewe, hagarara gato tubanze tuvugane mama we. Ubwo uraho rero inzira yose wayikase amaguru ugiye gushaka abo utuburira ngo uri umuhanuzi. Mama we, mama we, ubwo se ko twese twamenye ubwenge uraza kubibwira nde? Arewe, uzi ko abantu bose bamaze kubihindura umushinga usigaye uhura n'umuntu ngo hagarara ngo uhanurire, ngo Imana ngo ikunyeretseho, ngo dore ngo mbonye ugiye gupfa. Harya weho ubimpanurira ubwo usigaje imyaka ingahe? Waje kumenya neza ko utazapfa. Arewe, ngo ibibazo birakwishe, ngo ariko Imana ngo iraje ngo ibishyireho akadomo. Nuko mama we, weho harya nta bibazo ugira iwawe habaye paradizo ma? Syawe, umuntu akakubwira ngo dore waraye uburaye, ngo ariko ngo Imana ngo iraje ngo ibibazo byawe ibishyireho akadomo, ngo mwene da ngo ndakubonye. Arewe, umbonye ntakureba? Reka nkubaze, ko twese tubimenye iyo mitwe muteka yo kuduhanurira ko Imana iduhaye za burusi, ko Imana ngo iduhaye harya ngo ibindi ni ibiki mujya mu, ngo iduhaye za viza zo. Njye sinashakaga kujya mu mahanga, impaye viza ngo nyimaze iki? Sha kumpanurira ngo Imana impaye viza, Imana ngo impaye burusi, Imana ngo impaye urubyaro. Ubundi ninde rero wakubwiye ko ntazabyara? Twanjye twose mushaka kutumaraho ngo Imana impa. Asya we, mwaribonye koko. Ariko Bibiliya ko muyihinduye igikinisho, iyo mitwe tukaba tumaze kuyimenya, mwashatse ibindi mukoresha. Ese reka nkubaze wewe, abantu bamaze amafaranga buri munsi ngo baragusengera ngo ibibazo byawe bikemuke, iyo ugenzuye ukabireba n'amaso yawe, usanga umuntu wahamagaye ngo agusengere arya utwawe buri munsi buri munsi, usanga we ibibazo bye byose byarakemutse, ku buryo wiwe aba ari paradizo. Ukumva ko uwo muntu ari we Imana inyuzaho ibyawe. Mama we, ngo nimubura ubwenge n'Imana izabareka. Nyita Mr. B, ndi baby i Rwanda, nyita B.